Ibihe byiza mukunzi wacu ndagusuje kandi ngo wayi ikeze muri amakuru mbona uko n'umwanya ukubutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira Shakiro Kumi ndetse ikaba n'isoko y'amakuru yizeye kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Huye ahongeye kumvikana igitangaza gikomeye cyane inkuru yongeye gutuma benshi bahogora kubera amarira y'ibyishimo ni nyuma y'uko umugabo afashe umwanzuro wo gusezerana n'umugore we ari mu ngobyi y'abarwayi. Mbese uyu mugabo wongeye kuba intwari ya benshi mu karere ka Huye yaba ari nde? Ese umuryango waje gusezerana umwe ari mu ngobyi y'abarwayi waba ari uwuhe? Mbese niki abagiye batandukanye ni ukuvuga abaturage inzego zitandukanye zirimo n'imiryango itegamiye kuri leta cyangwa se inzego z'amadini cyangwa se ihuriro ry'amadini ryaba ryatangaje nyuma y'uko umuryango wongeye gutuma benshi bahogora kubera igikorwa cy'ubutwari cyaje kubagaragaraho. Ibi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye bikaba ku byo twaguteguriye uyu munsi kumana natwe ariko bikaba no kubitera inkunga uribanditse ijambo subscribe cyangwa abonwa kandi ntihaza n'akazagirwa kandi wo urabimeje kuzahura natwe kandi kuzahura wa mbere mu bigano ndetse n'amakuru tuzirimo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzi ngo iby'uyu muryango wongeye gutuma benshi basuka amarira y'ibyishimo. Nongeye kumuha ikaze kuri mwese mudemo twa ko mudukurikiye ndakubutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakiro ndetse ikaba n'isoko ry'amakuru yizeye kandi agezweho hano mu Rwanda. Ni mu karere ka Huye igitangaza gikomeye inkuru yongeye gutuma benshi bahogora kubera amarira y'ibyishimo yongeye kumvikana nyuma y'uko umugabo amaze igihe kirekire arwaye ndetse ateguka gusa nyuma umwuka wera akaza kumanukira maze agafata umwanzuro wo gusezerana n'umugore we kubana akaramata bakabana mu bintu byiza ndetse akazamukunda kugeza ashizemo umwuka. Ibi bikaba byongeye gutuma benshi bahugwa ndetse bagashimishwa n'uyu muryango. Uyu akaba umugabo w'umudugudu wa Gitwa akagari ka Rukira angaka w'umurenge wa Huye mu karere ka Huye ku gicamunsi cyo kuri wa mbere tariki ya 29 Nyakanga umwaka wa 2024 akaba yarahawe isakaramentu ryo gushyingirwa aryamye muri burankari no kuvuga ingobyi y'abarwayi yo kwa muganga kuko uyu atabashaga kuba yakweguka. Mu babonye biza umuremyi Jean uzwi ku izina rya Bahiga w'imyaka 47 ari gushyingiranwa n'umugore we Brandine Tuyishimiye imyaka 32 buri wese agasezeranya mugenzi we kumukunda no kumwubaha kugeza batandukanyijwe n'urupfu. Hari abagiye barira atari uko wabiteye n'akabaro ahubwo ari uko wabiteye n'amarangamutima yo kubona Tuyishimiye asezeranya umugabo we kumukunda nyamara uyu mugabo we amaze amezi asaga 8 ateguka nta cyizere afite cy'uko byahinduka kuko umugabo yamaze kuba yamungwa uruti rw'umugongo nk'uko byatangajwe n'abaganga kuko amezi 8 yose ashize umugabo aryamye ndetse ategura umusaya nk'uko bivugwa namwe mu batuge kandi nanone bari bashyibereye cyane uyu twagani witwa Joseline witonze uturenye n'uyu muryango akaba yaranoherekeje kugeza biyemeje gushyingiranwa mu kiliziya. Uyu mugabo uretse kuba ateguka n'izindi ngingo ze z'umubiri nk'amaguru n'intoki zatangiye kwihina ndetse ngo arababara cyane akanahora ataka ibituma akeka ko ashobora kuba arwaye kanseri nubwo nta muganga n'umwe wigeze abyemeza. Akomeza agira ati kubera ubukene no kutagira mituweli yivuje mu bitaro bya Kabutare bamubwira ko uti rw'umugongo we rwagiye rumungwa icyo gihe bakaba baramuhaye transiferi yo bimwohereza mu gukomereza kwivuriza mu bitaro bya CHB abura ubushobozi ahita ajya kurwarira mu rugo iwe aho ahora aryamye nta modo yo kumwohereza ubabare abona. Imvano yo kwiyemeza gushyingiranwa n'umugore we ikaba yaraturutse ku kuba mu gihe umugore we yaratangiye kujya mu barokore ngo igihe gito cyari gishize hari abana be bagiye guhabwa isakaramentu ry'ukomezwa kuri paruwasi ya Ngoma ngo bagiye gusura uyu mugabo aho yararwaye bakamushyira impano zavuye mu nshobozi bakomoye ku babyeyi babo maze uyu mugabo asagwe n'ibyishimo ndetse yongera kugarukira Imana.
nubwo bari basanzwe kandi ari abagatolike, kuko bombi umugabo n'umugore baje kubatirizwa bahabwa isakramentu ry'ukaristiya ndetse barakomezwa muri kiliziya gatolika, ngo icyo gihe umugore akaba yaratangiye kuba yajya mu barokore. Uyu mugore kandi akomeza agira ati umugabo yavuze yuko byamushimishije ku buryo bukomeye cyane, maze asa nk'aho agize iyerekwa yemeza kuba yagarukira Imana, kuko ntiyumvishaga uburyo abana bato cyane baje kuba bamutekereza, ni mu gihe yumvaga yuko n'Imana ubwayo yaje kuba yamureka. Akomeza agira ati abana baratashye, maze uru rugo nabo bahita biyemeza kuba bajya bakora ibikorwa bigiye bitandukanye, maze basaba padiri yuko yakwemera kuba uburenganzira, maze akabasezeranya. Maze padiri atanga uburenganzira ku mukatejisite akajya kwigisha uyu mugabo aho yari aryamye, ndetse aza kumwigisha amasomo arayarangiza. Kubera ko uyu mugabo kandi bariga atakibashaga kweguka, padiri yazanye burankari yo kumutwaraho, asorwa mu nzu ajyanwa hatu ahasanzwe hari haturirwa igitambo cy'ukaristiya, ni ukuvuga ku nzu yasigiwe n'ababyeyi, akaba ari igitambo cy'ukaristiya cyaje kuba cyaturirwa. Maze batangira kuba babatiza n'abana babo basaga babiri, ndetse nabo baza kuba babasezeranya, aho umukuru muri abo bana afite imyaka ine, naho umuto afite umwaka umwe ndetse n'amezi agera kuri atatu. Ku bijyanye n'impamvu yo gusezeranya abantu babiri ariko umwe atabasha kwibuka, padiri Eric Twizigiyimana akaba ari padiri mukuru wa paruwasi ya Ngoma, akavuga yuko ibi byose yaje kuba yabikora, ndetse ibi ngubu uko bimeze kose yagombaga kuba yabasezeranya, kuko uko bimeze kose yaba umuntu urwaye cyangwa se utarwaye aba agomba kuba yagira uburenganzira ku masakaramentu, kuko iyo ubitekereje aba ari igikorwa cyiza kandi gikomeye cyane. Komeza agira ati Imana idutegurira kugira ubuzima bwiza kandi ikaduha n'inzira zo kubunyuzamo, ndetse tukaba twabunyuramo gitagatifu binyuze mu masakaramentu. Kuri ubu ngubu nta gikuba cyacitse, ndetse ingabire zose zikaba zaje kumanukiraho. Muri aya masakaramentu rero harimo n'iryo gushyingiranwa riha abashakanye uburenganzira bwo kubana, bakemeza kubana bakundanye, ndetse bakazatandukanywa n'urupfu, kandi aba rwose baje kuba babyemeza. Kandi si ubwa mbere ibyo bibaye muri kiliziya gatolika bashyingiranwa abantu nk'abo ngabo, haba harimo urwaye cyangwa se utarwaye, kuko padiri Twizigiyimana yavuze yuko ibi n'ubundi bisanzwe biba, ndetse ko ibi nta gikuba cyaje kuba cyacika, ndetse ko abantu bose bakwiye kujya babyitaho bakumva yuko ibi ari ibintu bisanzwe. Ubusanzwe uyu akaba umuryango ukeneye gufashwa, kuko ari umuryango ukennye ku buryo bukomeye cyane, gusa benshi bakaba bongeye gushimishwa n'igikorwa bose baje kuba bageraho. Bize umurimo ndetse na tubishimiye, bakaba basanzwe babayeho mu bukene ariko bakundanye kandi bumvikana, ndetse ibi byose bakaba ubuzima bwabo bukesha ko babaho baciye inshuro. Umugabo ubusanzwe akaba yarakoraga akazi ko gucukura imisarane no kuyividura ndetse no kwikorera ifumbire, ariko yabona n'uwashyingira akaba yabikora, naho umugore yanyuzagamo akamufasha cyangwa akajya gushakisha kandi kazi mu ngo, hanyuma bakabasha kubona ibibatunga ndetse n'ibitunga abana babo. Aho umugabo yaje kuba yarwara rero tuyishime ni utunze urugo ku buryo babageho mu bukene bukabije, hahandi umugabo arwaye ndetse akaba atabona na matere yo kuba yaryamaho, kuko uko byagaragaraga asanzwe aryamishwa ku gasambi. Ni ibirori byo kubasezeranya kandi babikoreye nk'abakristu, ndetse baje kuba baturana aho ngaho, ndetse inzego zitandukanye zirimo izo mu kiliziya gatolika, ni ukuvuga imiryango remezo, imiryango gusa gatolika ndetse n'ibindi baza kuba babafasha, ndetse byongera kwishimirwa n'abantu bagiye batandukanye. Gushyingirana ibi ngibi kandi by'abantu barwaye cyangwa se by'abantu bafite imbaraga nk'iyo akaba atari ubwa mbere byumvikanye, dore yuko no mu minsi yashize hari abagiye bashyingiranwa nk'umusaza w'imyaka 70 n'umukecuru w'imyaka 79 bari bafatiye imiti kwa muganga, icyo gihe nabo bakaba baraje kuba basezeranwa, ndetse bikaba byarongeye gushimisha benshi bagiye batandukanye. Ibi kandi mu gihe byumvikanaga bikaba byongeye gushimisha benshi mu baturarwanda, ndetse bongera gushimira kiliziya gatolika ikomeje gutera intambwe igafasha n'abafite imbaraga nkeya. Ni inama kandi dusoreje aya makuru, tukaba tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira, shakira uko mbirya amakuru y'isi kandi agezweho hano mu Rwanda.